Yesu ashimwe itorero ry'Imana kandi usangiye gucungurwa muri Yesu Kristo. Ndabasuhuje amahoro y'Imana abe muri mwe kandi nsabira umugisha umuyobozi wa gahunda ndetse by'umwihariko umuyobozi wa gurupu yacu Evangeliste Eric Nshimiyimana. Ndagira ngo rero n'abandi bose bitabiriye ku rubuga baje gusenga Imana baha umugisha. Nitwa Evangeliste Robert Ndemezo mu bwirizabutumwa bwiza. Ndagira ngo rero dufate aka kanya dusome ijambo ry'Imana kandi dusenge umwuka, twumve icyo umwuka avugana natwe. Mana yanjye, Imana ishobora byose, uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, ndagushimiye kuri Imana y'imbabazi. Bana nanjye muri uyu mwanya rero kuva nanjye kujya nsoje ibyo nsabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Twihute dukoresha umwanya neza. Ndabona ntangiye saa 3:02, turihangana dukoresha iminota mikeya. Kadusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kuva cya Mose cya kabiri, igice cya 19 umurongo wa 9 kujya kwa 12. Uwiteka abwira Mose ati, dore ndaza aho uri ndi mu gicu gifatanye kugira ngo abantu bumve mvugana nawe maze bakwemera iteka ryose. Mose abwira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka abwira Mose ati, jya ku bantu beze none n'ejo bamese imyenda yabo, uwa gatatu ndafashijwe cyane uzasange biteguye, kuko ku munsi wa gatatu Uwiteka azamanukira imbere y'ubwo bwoko bwose ku musozi wa Sinayi. Ubashyirireho urugabano rugota uyu musozi impande zose. Ubabwire uti, mwirinde mwe kuzamuka ku musozi cyangwa gukorera ku rugabano rwawo. Uzakora kuri uyu musozi no kwicwa azicwe. Bane tubabarire. Katwihute dusome ubutumwa bwiza bwa nk'uko bwanditswe na Matayo 28:7 ngo nimugende vuba mubwire abigishwa be yuko yazutse kandi azabanziriza kujya i Galilaya. Iyo niho muzamubonera, dore ndabibabwiye. Bava mu gituro vuba bafite ubwoba n'ibinezaneza byinshi, birukanka bajya kubibwira abigishwa be. Maze Yesu ahura nabo arababwira ati, ni amahoro. Baramwegera bamufata ku birenge baramupfukamira. Imana tugirire neza. Twihute dusome nanone ibyakozwe n'intumwa 17:26 ngo kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe, ibakwiza mu isi yose, ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka uko bikuranwa, uko yategetse igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye, kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye, kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe, kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu, tugenda turiho nk'uko bamwe bo mu bahimbyi b'indirimbo banyu bavuze bati, turi urubyaro rwayo. Dusoreze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka 17:19 ngo kandi aramubwira ati, byuka wigendere, kwizera kwawe kuragukijije. Abafarisayo baramubaza bati, ubwami bw'Imana buzaza ryari? Arabasubiza ati, ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro, kandi ntibazavuga bati dore ngubu, cyangwa bati ngubu uriya, kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri twe. Imana idufashe neza kandi twakire neza ijambo ry'Imana. Bene data bakundwa kandi inshuti z'umusaraba wa Yesu Kristo, mbazaniye ijambo rifite intego ivuga ngo ibintu bibiri by'ingenzi, ibintu bibiri bikomeye wakwishingikirizaho, wakora bigatuma ubona Imana mu buzima bwawe, amateka yawe yose ya kera agahita ahinduka. Iyo niyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi tugiye kuganiraho. Imana ibagirire neza rero. Bibiliya ivuze iki ahangaha rero? Ni igitabo cya kabiri cya Mose. Iyo nsanganyamatsiko niyo tugiye kuganiraho. Ibintu bibiri wakora bigatuma Imana iza mu buzima bwawe, amateka yawe agahinduka. Ikintu cya mbere tugiye kurebaho, tureba ko cyane kwita kugira ngo Imana ikwiyereke, ugomba kugira ubushake bwo gukora ibyo igusaba kugira ngo uyibone. Kugira ngo Imana ikwiyereke, ugomba kugira ubushake bwo gukora ibyo igusaba kugira ngo uyibone. Niyo mpamvu ahangaha Bibiliya yavuze mu bice 19 mu Kuva, tubona Imana yerekera Abisirayeli ku musozi wa Sinayi. Ubusanzwe barayumvaga ariko bari batarayibona. Bagiye kubona inkuba zirakubise, intambara z'ibintambara, kugeraho babwira Mose bati, noneho ujye uvugana nayo, hanyuma itubwire ibyo mwavuga tuzakumvira. Ariko bumvaga Imana yahoraga ivuga, bakumva
nk'ibintu batasobanukiwe neza, bakifuza kuyibona mu maso. Imana itugirire neza cyane. Ariko ku murongo waho wa 9 Bibiliya yavuze ngo Uwiteka abwira Mose ati dore ndaza aho uri ndi mu gicu gifatanye kugira ngo abantu bumve ko mvugana nawe maze bakwemera iteka ryose. Abantu bari bataramwemera bene data, nawe hari abatarakwemera. Hari impamvu abantu batakwemera, impamvu irasobanutse, nuko umuntu akureba akakuramo Imana. Niko bimeze. Iyo udafite Imana, iyo umuntu wese akubonye aragusuzugura, kuko ibyo akora nawe nibyo ukora. Mu yandi magambo, uvuga ko uzi Imana ariko ntabwo Imana igaragara mu mibereho yawe ya buri munsi. Ntabwo Imana iri mu buzima bwawe bwa buri munsi. Iyo umuntu akubonye wese aragusuzugura, agora yibaza Imana usenga akayibona. Nyamara Imana iri mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ukeneye kugira Imana rero mwene data, we mukobwa, we musore, wowe unyumva, ukwiriye kumenya Imana, ukwiriye kugira Imana mu buzima bwa uyu munsi. Ndifuza ngo Imana ikwireke bundi bushya igihe cyose wemeye kumvira rino hame rya mbere nkweretse. Nukugira cyambe n'ubushake bwo gukora ibyigusaba kugira ngo uyibone. Igihe cyagira ngo birakunda rwose. Ngo Mose abwira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka ngo abwira Mose ati jya ku bantu beze none n'ejo. Bene data, urumva ushaka kubona Imana mu buzima bwawe, we mukobwa, we musore, urumva ushaka kubona Imana mu buzima bwawe, iyeze iri joro. Cyo ni kimwe. Kabiri, n'ejo uzongere wiyeze ku munsi ukurikiyeho ku wa mbere, uzabona Imana mu buzima bwawe. Kwiyeza bisobanuye guca bugufiya, ugasenga, ugashaka mu maso h'Imana, uhindukiye, ugahita ubona ubushake bw'Imana. Imana uzayibona mu buzima bwawe. Imana igufashe kandi Imana ikugirire neza cyane. Rero Imana irashaka ko tugaragaza ubushake dukora ibyo dusaba kugira ngo itwiyereke. Bamwe bakeka ko kubona Imana ari ikintu kidasanzwe, cyiza, gitunguranye, ndetse bagakeka ko yiyereka bamwe abandi ikabareka. No, si uko bimeze, si uko ubwami bw'Imana bumeze. Ariko umuntu wese ufite ubushake bwo gukora ibyo umusaba arayibona. Ibanga niri rero ni ukugira ubushake bwo gukora icyo Imana gushakaho, hanyuma Imana urayibona mu buzima bwawe. Hanyuma uwo unyumva urabona impinduka mu buzima bwawe. Mu rugo rwawe urabona impinduka, mu kazi urabona impinduka, muri bagenzi bawe urabona impinduka. Ntabwo uzongera kuba igitutsi na gatoya, nta nubwo uzongera kuba igisitaza imbere y'ubwoko bw'Imana, ahubwo Imana izakureba ikwishimire. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Kora ubushake bw'Imana, gira ubushake bwo gukora icyo Imana igusaba, hanyuma urabona Imana mu buzima bwawe. Iyo twihuse tugasoma ijambo ry'Imana, dusanga mu butumwa bwiza bwa Matayo 28 umurongo wa 7, biravuga ngo Yesu nawe ngo amaze kuzuka, ngo ntabwo yahise yiyereka abigishwa be, ahubwo yabategetse kujya i Galilaya, kuko ariho bari kumubonera. Bivuze ko abagize ubushake bwo kujya i Galilaya baramubonye. Niko ijambo ry'Imana rivuga bene data. Nimwumve neza aya magambo. Imana irashaka kutwiyereka, ariko natwe idusaba kugira ubushake bwo gushyira mu bikorwa ibyo idusaba kugira ngo itwiyereke. Gushyira mu bikorwa ibyo idusaba kugira ngo itwiyereke ni uguhuza ubuzima bwa buri munsi n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nta kindi. Imana irashaka ko kwiyereka neza, we muhungu, we mukobwa utinze gushaka, we muhungu utinze gushaka, wowe udafite akazi, n'abandi. Ariko hariho kondisiyo. Hari condition. Hari condition iriho ukwiye kumva. Imana ikeneye kukwiyereka uyu munsi, ndetse n'ejo bundi. Ariko dore umutego ishyizemo. Iravuze ngo iyeze uyu munsi, ugira ubushake bwo kwiyeza, n'ejo wiyeze, ukora ubushake bwo gukora ibyo ishaka, ibyo gusaba. Hanyuma urahita ubona Imana mu buzima bwawe. Ku munsi wa gatatu urabona Imana ku buzima bwawe. Wibuke ko Yesu Kristo yapfuye ari ku wa gatanu nimugoroba, ku isaha y'isaa 9 arabamburwa, aragenda arashyingurwa, araramo. Ku munsi wa gatatu ku cyumweru nibwo Yesu yazutse. Ku munsi wa gatatu, mwabyumvishe,
aho rero hari impinduka zo kuzuka. Imana ishimwe cyane. Bireba ngo amaze kuzuka abwira abigishwa ngo mugende mujye i Galilaya niho nzabonanira namwe. Mana ihabwe icyubahiro bene data. Abemeye kugenda baramubonye, ariko abataragiye ntabwo bamubonye. Urasaba kuva aho uri, haguruka uva aho ngaho uri ujya aho Imana igushaka. Nta kindi, haguruka mu byo urimo ukora ubushake bw'Imana. Sifa kwa Mungu. Haguruka mu byo urimo, haguruka mu byo ukora, haguruka mu byo uvuga, ubona Imana mu buzima bwawe. Haguruka mu bitekerezo n'ubwenge bwawe, uvanemo logique na za theologie, uvanemo amashuri menshi, urahita ubona Imana mu buzima bwawe. Egare kubona Imana mu buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ni ishimwe. Ahangaha rero Yesu nawe amaze kuzuka ntabwo yahise yereka abigishwa ngo ahubwo yabategetse kujya i Galilaya kuko ariho ngo bari kumubonera. Bivuze ko abagize ubushake bwo kujya i Galilaya baramubonye. Nimwumve neza rero Imana ishaka kutwiyereka, ariko natwe iracyadusaba kugira ubushake bwo gushyira mu bikorwa ibyo idusaba kugira ngo itwiyereke. Mwibuke mu byakozwe n'intumwa igice cyaho cya mbere ku murongo wa 4, Yesu yabwiye abigishwa ati mugende mutegereze hehe? I Yerusalemu, murindire ibyo Data yabasezeranyije azabahereza. Umurongo wa 8 ngo icyakora muzabwa imbaraga umwuka wera namanukira, nibwo muzabagabanya abagabo bo kumpamya i Yudaya, Samariya n'i Yerusalemu kugera ku mpera y'isi. Batarahabwa umwuka wera ntibagomba guhamya, ariko umwuka wera mu bice biramaze kumanuka barahamije neza. Imana ishimwe cyane. Yabategetse kutava i Yerusalemu. Iyo baza kuva abemeye gutegereza i Yerusalemu iminsi 10 babonye umwuka wera, ariko abatarategereje ntabwo bigeze buzura umwuka wera na gatoya. Ndafashijwe cyane mwene data. Guma aho uri, gira ubushake bwo gukora ibyo Imana ishaka, gira ubushake bwo kumvira Imana, gira ubushake bwo gukiranuka, gira ubushake. Mana ihabwe icyubahiro bene data. Reka twumve icyo nanone icyo Paul intumwa yabivuzeho mu gice cya 17:26. Nakoze point ya kabiri, cyangwa se ikindi kintu cya kabiri umuntu akwiye kubakiraho. Niba dushaka kubona Imana tugomba kuba dusobanukiwe neza aho Imana iri. Banza umenye ngo iyo ni point ya kabiri, ni ikintu cya kabiri ukwiriye kumenya. Ese urasenga Imana iri hehe? Iravuga mu Baheburayo muri 11 hari umurongo wa 6, mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 mu mirongo y'imbere gakeya, Bibiliya iravuga ngo niba twegera Imana dukwiye kwegera Imana tuzi ko Imana iriho, twanasaba tukumva ko twumvishwe. Noneho Paul nawe mu Baheburayo 11:6 naho ijambo ry'Imana ribisoma rivuga ngo kuko bidashoboka ko umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana. Umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana, kuko umuntu akwiriye kwegera Imana azi ko Imana iriho koko kandi ikagororera abayishaka bose. Ukwiriye kubanza kumenya rero ko icyo ni icyaka. Ukwiye kumenya, ukwiriye gushaka, ukwiye kumenya kugira ngo ubone Imana mu buzima bwawe, ugomba gusobanukirwa neza Imana icyo ari cyo n'ahantu Imana iba. Uyu munsi abantu bakizi ko ubwami bw'Imana butaraza ku isi. Hari abazi ko Yesu ataraza. Yego ntagaza gutwara itorero, ariko Yesu ari mu mitima yacu. Ubwami bw'Imana bene data buri muri twebwe. Mwijya kure, Imana iri muri wowe. Imana iri muri wowe. Biravuze mu byakozwe n'intumwa 17:26 ngo kandi yaremye amahanga yose y'abantu, mwumve neza, y'abantu bakomoka ku muntu umwe, ibakwiza mu isi yose. Haleluya, haleluya. Ni nayo yashizeho ibihe by'imyaka uko bikuranwa, uko yategetse igabaniriza abantu ingabano zaho batuye. Mwumve namwe ngo uko yategetse, ngo ni nayo yashizeho ibihe by'imyaka uko bikuranwa, uko yategetse. Mubyumve neza, ngo igabaniriza abantu ingabano zaho batuye. Mwumvishe? Ubu nta gihugu gishobora biregeranye, ariko nta gihugu kivanze n'ikindi, kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kuyibona. Harimo imbaraga ahangaha. Iki cyigisho Imana ihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo maze iminsi mbwiza ku bwami bw'Imana.
mwanga mwumve neza ngo kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kwibona bakabakabye kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe kuko ari muri yo dufite ubugingo bwacu tugenda turiho nk'uko bamwe bo mu bahimbyi b'indirimbo banyu bavuze bati turi urubyaro rwayo. Imana tugirire neza cyane. Bene data, kenshi wowe cyangwa gihe cyangwa twese dutekereza ko Imana iri kure cyane yacu bigatuma dusa nkaho dutakaza kwizera kwacu n'ibyiringiro byacu. Iyo urebeye mu mubiri ibyiringiro byacu no kwizera kwacu, Imana ishimwe cyane, bitwereka ko iri kure. Ariko Paul intumwa yagaragaje neza ko itari kure ahubwo itwegereye cyane kuruta uko imyambaro yacu twegereye. Ntabwo Imana iri kure ya mwene data. Imana ntiri kure yawe. Imana ngo irakwegereye kurusha uko imyambaro ikwegereye kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri twebwe. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Twihuse tugasoma ubutumwa bwiza nk'ubwanditswe na Luka 17:19 ngo kandi amubwira ati byuka wigendere kwizera kwawe kuragukijije. Abafarisayo baramubaza bati ubwami bw'Imana buzaza ryari? Arabasubiza ati ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro kandi ntibazavuga bati dore ngubu cyangwa bati nguburiya kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwebwe. Bene data, ahangaha kugira ngo uzumve imanda izumvwa n'umuntu uri mu mwuka w'Imana. Imanda ya Kristo izumvwa n'umuntu uri mu mwuka w'Imana, umuntu ufite umwuka we, umuntu wejejwe niwe uzumva imanda ya Kristo. Bisobanuye ngo ubwami bw'Imana rero buri muri twe hagati mu mitima yacu. Ntabwo Yesu azaza ku butaka, ahubwo Yesu azahagarara mu kirere avuza imanda abe bazamuke. Uwuzumva imanda rero ni umuntu uri mu mwuka w'Imana, ni umuntu wejejwe, ni umuntu ukiranuka, ni umuntu wera mu wera hose ndakimwe mu mico no mu myifatire, ni umuntu ufite amaboko atanduye, ni umuntu utivuguza ku cyo yarahiriye, ni umuntu utabeshesha bagenzi ururimi rwe, ni umuntu udashyushya uri umuturanyi we, ni umuntu udafata utaguze ifeza kuboniramo zirenze urugero, ni umuntu utavusha amaso atariho urubanza, ni umuntu wubaha abatinya Uwiteka, ni umuntu ukora ugenda mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Uwo niwe uzumva imanda ya Kristo. Ndabibabwiye ndemezo, niwe uzumva imanda ya Kristo. Rero tuganirira ahangaha n'ubu hari abantu bakibwira ko ubwami bw'Imana butaraza rwose. Uzumva abantu bavanga inyigisho z'ubuntu ngo Yesu yabisoje ku musaraba, barahari nabo. Hari abavuga ko ubwami bw'Imana butaraza. Natwe ubwacu hari abibwira ko ubwami bw'Imana butaraza, tugatekereza ko tukaba tugitegereza ko batubwira ngo nguburiya, nyamara buri hagati muri wowe, buri muri jye, buri no mu bandi bose. Kubumenya bisaba gusobanukirwa imikorere yabwo, nubwo mu isi bufite ubushobozi bwo gukiza ubumuga bwose, gukiza uburwayi bwose. Ibyo biduhishurira neza ko buri hagati muri twebwe. Niba duhanura bigakunda, tukabwiriza bigakunda, tugasenga abadayimoni bakagenda, tugasenga indwara zikagenda, tugasenga tukabona akazi, tugasenga tukabohoka, bisobanutse neza ko ubwami bw'Imana buri mu hagati muri twebwe. Buri muri wo mukobwa, nushaka Imana ikwireka, uragira ubushake bwo gukora icyo ijambo ry'Imana rigusaba. Tera just a step. Tera step imwe usanga Imana irakugirira neza. Uyu munsi twabonye kondisiyo, gahunda n'ukwezwa nta kindi. Uyu munsi, ejo n'ejo bundi niyo gahunda n'ukwezwa. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka nsome ijambo rya Marisoza mu Kuva 19:5 ngo none nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko mbatoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Ayo aba ariyo magambo ubwira Abisirayeli. Imana nishimwe cyane, Imana nihabwe icyubahiro. Ayo niyo magambo ubwira Abisirayeli. Ubwo ni ubuhanuzi ngo nibanyumva by'ukuri, bakitondera isezerano ryanjye, ngo muzambera amaronko, ngo kandi mbatoranyije mu mahanga yose kuko isi yose ari yanjye.
sifa kwa Mungu. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro bene data. Imana nihabwe icyubahiro, Imana nishimwe. Ndafashijwe cyane. Haleluya. Ndasubiramo, nimunyumvire by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko mbatoranije mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Ayo aba ariyo magambo ubwira Abisirayeli. Imana ihabwe icyubahiro. Muzambera ubwami bw'abatambyi n'ishyanga ryera, mbatoranije mu isi yose, mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye. Imana iragukunda wa mukobwa we, muhungu Imana gukunda, we mugabo Imana gukunda. Nta kindi wowe usabwa, tera intambwe yo kumvira Imana. Hajemo ikintu cyitwa kumvira Imana. Ahangaha tera intambwe wumvira Imana by'ukuri, wiyambura iminwe y'umwijima, wiyambura uburyarya no kubeshya, wambare kubaha Imana. Imana irakugirira neza. Urabona Yesu mu buzima bwawe, urabona Yesu mu buzima bwawe mwene data. Icyambere twacyumvishe ni ugukora ubushake bw'Imana, ni ukugira ubushake bwo gukora ijambo ry'Imana rigutegeka. Icyakabiri twabonye ko dukwiriye dushaka kubona Imana, dukwiye gusobanukirwa neza aho Imana iri, location yayo. Dukwiriye kumenya ubwami bw'Imana ubwo ari bwo, dukwiriye kumenya aho Imana iba ahariho. Dusobanukiwe neza ko Imana nta handi iba, iri muri twebwe kandi iri muri bose, kandi itwegereye kurusha uko umuntu imyenda twegera. Iyo uyikaba uyishakisha urayibona. Biraba ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo yasenganye umwete. Niko Yakobo yanditse muri 5:16. Bibiliya yongeye ikavuga nanone mu Migani 8:17 ikavuga ngo nimunsengana ngo nkunda bankunda, ariko abansengana umwete bazambona. Imana ishimwe cyane. Uko Imana uyishaka, niwifata nk'umunyantege nke izaza nk'inyantege nke, niwifata nk'inyembaraga izaza nk'inyembaraga, niwifata nk'ikigwari, niwifata nk'iyoroheje izaza nk'iguramye. Ku buzima bwa nuko Mose yanditse mu Itegeko 2. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nkugira inama rero, ngibyo ibintu bibiri by'ingenzi wakubakiraho amateka agahinduka. Dusenga Imana. Mana nziza, Mana ishobora byose, uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Ndagusanga uduhe Mwami Imana gukora ubushake, dusohoze umugambi wawe ku buzima bwacu Mwami Imana. Tugire ubushake bwo guhuza guhuza ubuzima bwacu bwa buri munsi n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kabiri, udushoboze kumenya aho uri neza, udushoboze gusobanukirwa neza ko uri mu mitima yacu, nta handi uba ahubwo utuye mu mitima yacu. Ibyo bizadufasha neza kugenda mu rugendo rwacu neza, gusoza urugendo rwacu neza rujya mu bwami bwo mu ijuru. Urakoze kutugiriye neza, kandi ibyo nsaba bene data nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen.